Shalom shalom mwene data, muri iki gitondo nongeye kuzanira inkuru nziza. Ndavugana nawe muri ya nkuru ya mu gitondo ngo Yesu Kirisito ni ukwizerwa. Ikirenze kuri icyo, muri iki cyumweru ndimo ndavuga ngo arakuzi, arakuzi mwene data. Hari igihe twitesha agaciro, hari igihe tutibuka ko atuzi, hari igihe tutazirikana ko atuzi, hari igihe tubyibagirwa, hari igihe ibyo turi gucamo bitwibagiza ko atuzi, hari igihe ibyo turi gucamo bitwibagiza ko atureba. Aratuzi, mwemerere wongere umwizere, arakuzi. Haleluya! Naje kuzana rero inkuru nziza ikubwira ngo Yesu Kirisito arakuzi. Reka dusome Yesaya 43, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Haravuga ngo: "Ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo," shyiramo izina ryawe. Uwiteka wakuremye wowe kanaka, shyiramo izina ryawe, wibuke ko yakuremye kandi akakubumba wowe Isiraheli. Aravuga ati: "Witinya, kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe, uri uwanjye." Nashatse kuvugana nawe iri jambo ngo: "Kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryanjye, uri uwanjye." Reka nkubwire, wari uzi ko uri uw'Uwiteka? Wari uzi ko uri umwandu w'Uwiteka? Wari uzi ko uri ubwoko bw'Uwiteka? Wari uzi ko uri Uwiteka yatoranyije, ngo yaragucunguye? Reka nkubwire, Yesu Kirisito yaraducunguye. Ndakwibutsa ko yaducunguye, ndakwibutsa ko yagucunguye. Mu bo yacunguye urimo. Ntabwo yata umwanya wo kugucungura ntacyo azagukorera. Ntabwo yagucungura kwanga, ntabwo yagucungura azakujugunya, ntabwo yagucungura atazagutabara. Ubwo yatanze igitambo gikomeye cy'amaraso akagucungura, naho uri arahazi, n'ibyo ucamo arabizi, n'izo nzira zawe arazizi, afite kukugirira neza. Ndakubwira inkuru ikomeye, inkuru nziza igukomeza: Yesu Kirisito arakuzi, yaragucunguye. Aravuga ngo: "Naragucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe, uri uwanjye, naguhamagaye mu izina ryawe." Wari uzi ko izina ryawe arizi? Wari uzi ko muri iki gitondo ndashaka kukwibutsa hahandi wibazaga ngo ese aranyibuka? Arakuzi, izina ryawe ararizi, aguhamagara akuzi, akuzi neza, azi imigendere yawe, azi imyicarire yawe, azi imivugire yawe. Ahubwo ibuka kumwizera, ongera umwizere, n'uwo kwizerwa. Icyo nshaka kumenyesha ni uko akuzi, ngo akuzi mu izina. Yongeraho ijambo rikomeye rivuga ngo: "Uri uwanjye." Reka nkubwire, muri iki gitondo wongere wishime kuko uri umwana w'Uwiteka, wongere wishime ko Yesu Kirisito akwitumiwe, wongere wishime nubwo abantu bose bakwihakana, nubwo ibintu byose byakwihakana, nubwo abantu bose batashaka kukwitirirwa. Yesu Kirisito aragukunda, ashaka kukwitirirwa. Yesu Kirisito aravuga ngo: "Uri uwanjye, uri uwanjye." Wapfapfana ariko uri uwanjye, wananirwa ariko uri uwanjye, ibyo ucamo byose uri uwanjye. Reka nkubwire ngo umubyeyi ajya yibagirwa konsa, yakwibagirwa konsa, yakwibagirwa kugira neza, ariko Yesu Kirisito ngo ntabwo yatwibagirwa. Reka nkubwire ngo umubyeyi ashobora kwibagirwa umwana yabyaye, ngo ariko Yesu Kirisito we ntabwo yatwibagirwa. Ndashaka kukubwira ngo uri uwe, arabyivugira mu magambo ye ngo: "Uri uwanjye, uri uwanjye." Ijambo rigakomeza ritubwira ngo: "Nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca no mu migezi ntizagutembana, nunyura mu muriro ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata." Ngo nunyura no mu mugezi amazi ntazagutembana, no muri ibyo uri gucamo ntabwo biri bugutembane, n'uwo muriro ubona n'ibyo bisa n'umuriro ntabwo biri bugutwike. Mwizere arashoboye, mwizere arakomeye, mwizere arahambaye. Reka nkubwire, arakuzi, uri uwe, ibyo ucamo arabizi. Reka nkubwire, ibyo ucamo uko byamera kose, nubwo ubona mu kazi bitagenda, nubwo waba ubona ufite amadeni menshi, nubwo waba ubona usa nkaho igicucu kigukingiriza, ariko arakuzi. Mfite inkuru nziza muri iki cyumweru ikubwira ngo arakuzi. Muri iki gitondo nongeye kukwibutsa ko akuzi, muri iki gitondo nongeye kukwibutsa ko akuzi. Ugenda ubizi ko akuzi, ujya mu kazi ubizi ko akuzi, ukora ubizi ko akuzi, abana bawe arabazi, urugo rwawe araruzi, urushako rwawe rwitayeho, umutware wawe aramuzi. Ushobora kubona ko atarahinduka nk'uko ubishaka, aramuzi. Umugore wawe nubwo yaba adahagaze mu mwanya nyawo, aramuzi. Abana bawe arabazi. Hari ijambo rikunda kutubwira ngo n'imisatsi yo ku mitwe yacu arayizi. Nimba azi imisatsi yo ku mitwe yacu, n'iki cyacu atazi? Reka nkubwire, ibyo ucamo arabizi, ibyo ugenderamo arabizi, aho unyura arahazi. Ngo nuca no mu mazi ntazagutembana, si uko atazayacamo. Si uko utazaca mu muriro, ibyo byose ngo uzabicamo. Erega ijambo ry'Imana riratubwira ngo ibyago n'amakuba by'abakiranutsi ni byinshi, ngo ariko ngo abakiza muri byose. Reka nkubwire, ibyo wacamo uko byangana kose, ntumukureho amaso. Komeza umwize, komeza umushikamizi w'umutima, komeza ugendane nawe, n'uwo kwizerwa. Ntabwo azakureka, ntazagusiga, ntazaguhana. Aratuzi, aratwitaho. Reka nkubwire, atwitaho. Inzira unyuramo arazizi, aho unyura arahazi, igihe icyo ari cyo cyose aba akubona. Ndavugana nawe mwene data, komera, shikama, wicika intege. Muri iki gitondo ongera wirememo imbaraga. Nimba wumvaga nta kintu na kimwe kikuryoheye, ongera uryoherwe, kuko ukuzi arakomeye, aruta ibindi byose twijya twiringira. Ukuzi niwe ukwiriye kukumenya, ukuzi niwe ushoboye, niwe mwiza, niwe nyawe. Ukuzi aruta abantu kukumenya. Reka nkubwire, arakuzi. Unezezwe n'uko akuzi, ubikunde kuko akuzi. Reka nkubwire, ntabwo uri imfabusa, arakuzi Yesu Kirisito. Reka ngusengere. Data, mu izina rya Yesu ndagushimye. Mwami, nkuzamura icyubahiro. Muri iki gitondo ngiye kuvuga ngo nubwo twaca mu mazi, nubwo twaca muri ntuzadutembana. Kandi ngo uratuzi, waduhamagaye mu izina ngo turi abawe. Ubwo turi abawe, mu byo umuntu yabacamo byose, mwene data ibyo yabacamo byose, musaza wanjye ibyo yabacamo byose, bakuru banjye na barumuna banjye ibyo babacamo byose, ababyeyi bacu ibyo baba bari gucamo byose, bana na buri muntu, girira neza buri muntu, tabara buri muntu, rengera buri muntu, biyereke Papa. Reka imitima yacu yongere kwizere kandi twongere kuzirikana ko turi abawe. Kugirirwa neza n'imbabazi bikomeze bibane natwe, ineza yawe itwarire mu mitima yacu, icyubahiro tukigarure mu izina rya Yesu. Amen, amen. Shalom, shalom. Nongeye kubibutsa ko Yesu Kirisito akibakunda. Reka nkubwire, ntucogore, ntucike intege. Ibyo wakora byose n'aho waca hose, ari kumwe nawe. Ntabwo azagutererana, ntazagusiga, ntazaguhana, aragukunda. Shalom, shalom. Igitondo cyiza kuri.